Ya muraho njye kubereka uburyo bworoshye bwo kwimura amakuru cyangwa se information muri Excel uyavana muri book 1 uyajyana muri book 2. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba ufite ibintu wanditse muri document ya Excel ayo twita book ugashaka kugira ngo ubyimure muri document yindi ya kabiri cyangwa se document kirekinze kugira ngo ibintu byimukiremo ari twakwita book 2. So ngiye kubereka uburyo ubigenza mu buryo bworoshye. Impamvu y'ubu buryo ni ukugira ngo uburyo uri kubikora bikoroheza akazi kandi bidatakaje umwimerere wabyo. Turebe noneho uburyo bigenda. Hano mfite dokima imwe ya Excel ayo nise book 1. Ndashaka kugira ngo ufate aya makuru mfite muri dokima book 1 nyimure nta kintu na kimwe gihindutse ajye muri book 2. Hanga ariko umuntu utabizi usanzwe yagenda agakopia araseleksiona nkuko bisanzwe hanyuma agakopia yamara gukopia ubwo akajya muri book tuvuga arakopia hano akajya muri book book 2 ini book ya kabiri akagenda ashaka kugenda agaklika cyangwa se agaseleksiona ashaka kubishyira hanyuma agakora kuri akajya kuri home akajya kuri paste. Hano rero ugiye kuri paste urabona ko biraza ariko noneho biza bidafite umwimerere bya bifite bwa mbere ko iyo ugeze aha ngaha bigusaba kongera kubyoruganiza cyangwa se kubitunganya ubundi bushya. Aha rero bishaka gufata umwanya bitewe n'ingano y'ibishaka kwimura. Aha rero nibyo nshaka kugira ngo mbereke uburyo ki ubyimura kandi bidutakaje umwimerere wabyo bifite muri book 1 ariyo tugiye gukoresha. Aha biragenda gute rero. Aha ngaha turafungura nyine ya book 1 gira murabona ko dufitemo amakuru hano. Ndashaka yuko iyi book iyi aya makuru dufite muri book 1 kuri iyi sheet nise cyangwa se urupapuro nise senior 1 2024/2024 ndashaka kuyimurira muri book 2 aze muri book ubona ko nta kintu kirimo yindi document Excel. Hano rero bigira uti uraza urajya kuri rya zina rya rwa rupapuro urabona ko naha ngaha uraza kuri urupapuro twise senior 1 urarujyaho numara kurujyaho ubona kuvuga ngo uraza ujye kuri uru rupapuro mubona twise senior 1 2024. Hano rero icyo ukora ni icyo uragenda ukoreho right click cyangwa se ukore kuri buto y'iburyo kuri rwa rupapuro rwacu turakora kuri buto y'iburyo nitumara gukora kuri buto y'iburyo aha ngo turaza dukore kuri buto y'iburyo hanyuma murabona handitse move or copy ni ukanda hanyuma ukajya kuri aka kantu kanditseho create copy ni kabuto turi kubona hano ni gukandamo uragenda ugakirikemo kitwa create copy uragacekinga mara ugacekinga ujye kuri uhitemo ahantu ushaka kubyimura move selected sheet none urafungura hano anga tubona uragenda uhafungure uranguranza muri urajya kuri aka kantu ugakandeho hanyuma numara kugakandaho uhitemo book 2 ni ukuvuga ngo ugiye kubyimura ariko bijye muri book 2 hanyuma urahitamo ahantu biherera muri book 2 birajya ahagana hehe birajya ahabanza kuri sheet imbere ya sheet ya mbere cyangwa se bijye inyuma reka tuvuge move to the end to end noneho urajya kuri ok
nako book yacu ni book 2 urabona ko byiwunse nkuko byari bimeze muri book 1 nabwo bize bije byitwa senior 1 2024 ngo ni ukuvuga ngo ugiye nubundi muri book 1 I mean yes book 1 nako turafite hano bitwa book 1 uko bimeze hano nubundi muri book 2 niko bimeze nta mwimere byigeze bitakaza hano rero reka yenda nari ndiho nimero abanyeshuri yenda bagiye mu mwaka wa kabiri cyugendanza hano hindure izina ry'urupapuro ngo guhindura izina nabyo reka mbibereke urakoraho urakora kuri kuri buto y'iburyo urakoraho rimwe hanyuma uje kuri hanse rename uje kuri rename raza uje kuri rename hanyuma ubone kwita izina ubona ko hano hasi haje biratuma no dushaka guhindura izina ryawo kayenda mbyite senior 2 2025 nako byimuze ushaka kugenda ubihindura bitewe nuko ushaka yenda reka dushyiremo imirongo cyangwa se twita borders cyo gihe kuyishyiramo no guselekiona aho izi information ziri cyangwa se izi data ziri hanyuma ukajya kuri home ugafungura iyi button tubona yitwa borders urafungura numara kwafungura icyo gihe kuvuga ngo urajya kuri kakantu mubona kari akantu ka kagafresh ni kukandaho uragakandaho hanyuma numara ugakandaho guharaza all borders ubona ko zihise zijyaho zigiyeho hanyuma wamara kuzishyiramo ubwo ukaba wasavinga dokima yawe kandi byose bikorerwa muri book 2 ubona ko uko byari bimeze muri book 1 uko byari muri book 1 niko bije no muri book 2 nta kintu kimwe gize bihindukaho so n'uburyo bworoshye rero ushaka gukora mu gihe gito cyane cyoroshye hanyuma ukimura amakuru umwe amakuru uyavana muri sheet book imwe ukajyana muri sheet book ya kabiri ni ibintu byoroshye cyane so utabizi rero ashobora kuruha kopi nk'uko bisanzwe cyangwa se yongera kwandukura ajyana muri book ya kabiri nyamara uburyo nibwo buryo bworoshye so nanga rero dusoreje ubwo naho ubutaha mukomeze gukurikira aya masomo yacu kuko ni amasomo y'ingenzi ariko mwibuka yuko nanone kuyasangiza abandi ari iby'igiciro ndetse mutanga na comment cyangwa se mutanga aho mwagiye mubona ibibazo tunahakosora. Bye bye.